amasezerano y'Imana ntahera. Ibyo nyokorome yakubwiye byaraheze, ibyo inshuti yawe yagusezeranyije byaraheze, ibyo abavandimwe bakubwiye byaraheze, ariko ibyo Imana yavuze ntibihera. Imana ishimwe, ibyo Imana yavuze ntibihera. Hari n'ibyo nawe washatse biraguherana, birahera birarangira, ariko ibyo Imana ntibihera. Imana ishimwe, Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ndashima Imana cyane kuri uyu munsi mwiza Imana yaturemeye kugira ngo tuwishimiremo. Ndashima Imana kubw'urukundo rwayo, ndashima Imana kubw'ineza yayo. Giye muvugana ni Gatera Jose guturuka muri Philadelifia. Ndi kumwe n'umukozi w'Imana, umuvugabutumwa Mujamariya Alice. Imana itugirire neza, Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro. Nk'uko nagiye mbivuga, Imana yacu irazirikana, Imana yacu irazirikana, ni Imana izirikana. Ndagira ngo rero uyu munsi nje kubabwira ku neza y'Imana, nje kuvuga ku masezerano. Amasezerano y'Imana, abantu benshi bajya bibaza amasezerano ni iki? Se amasezerano arasohora, amasezerano aboneka ate? Amasezerano tangwa nande? Ese Imana yaguha habaye iki? Byagenze bite? Kugira ngo iguhe amasezerano biterwa n'iki? Uba wakoze iki? Nta kindi bisaba, bisaba kuba uri umwizerwa, bisaba kuba uri umukristo, uri inshuti y'Imana, wumva Imana uyikunda, kuko ijambo ryayo riravuga ngo nkunda bankunda kandi abashakana umwete bazambona. Bityo rero uyu munsi ndashaka kuvuga ku masezerano. Abantu benshi bagenda bacumuzwa n'amasezerano, bavuga ngo Imana yari yarabimubwiye none agiye bitasohoye, Imana yari yarabimubwiye none bigenza bitya, se buriya Imana ariko mu by'ukuri y'Imana yagusezeranije irasohoza. Irasohoza. Nagiye mvuga ku nkuru z'Abisirayeli, Imana yabagiye ibaha amasezerano igihe bakuraga muri Egiputa, ikabaha amasezerano ikababwira ati nzabana namwe, nzabagirira neza. Hanyuma rimwe na rimwe hari aho byagiye bihinduka, hanyuma ariko ngo Imana ikababwira impamvu amasezerano yahindutse, ikavuga ngo ntimwanyumviye, mwarangomeye. Bityo bigatuma Imana yo tutayumviye, yo tuvuye mu masezerano yayo, ntabwo amasezerano asohora. Ariko ubundi amasezerano y'Imana ntahera, ntahera. Ndagira ngo nkubwire uyu munsi, wowe ujya wibaza ngo se ubu bizaca he? Imana izabishakira inzira. Guma mu byizerwa, guma mu masezerano, komeza ukorera Imana wizeye, Imana izashakira inzira amasezerano. Nje kukubwira rero kubw'amasezerano. Amasezerano y'Imana arasohora. Hari abantu benshi bagiye bagusezeranya ntibabisohoza, hari ibyo wakoze birahera, ariko amasezerano y'Imana ntahera. Hari ibintu byaheze wari urimo wakoraga, bagusezeranije birahera, hari n'ibyo waguze birahera, hari n'ibyo watumye birahera, ariko yo amasezerano y'Imana yo ntahera. Nje kukubwira ngo ntahera. Amasezerano y'Imana ntahera, arasohora. By'Imana yakuvuzeho bizasohora, izabishakira inzira, izashakaho ibinyuza kugira ngo ayisohoze amasezerano yawe. Turifashisha ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Yoshua, turasoma ibice byaho 8. Duhere ku murongo wa mbere. Reka umukozi w'Imana adusomere. Dusome mu izina rya Yesu. Amen. Yoshua ibice 8. Umutwe w'amagambo aravuga ngo Yoshua yigira inama yo gutera Ayi. Yoshua yigira inama yo gutera Ayi. Yigiriye inama aravuga ati noneho reka noneho ntere Ayi. Abyigiramo inama ngo nta muntu yagishije inama mu Bisirayeli n'umwe. Nta muntu n'umwe yigeze agisha inama, niwe wigiriye inama aravuga ati reka ntere Ayi. Ubundi Imana yari yarabagabije Ayi, irababwira ngo ndayibahaye, ndayibagabije, ni yanyu. Yari yarayibahaye, ariko dusomye mu bice byaho 7 ngo baza kwinjira muri Ayi, bayinjiyemwo ngo abaho barabarwanya barabanesha, Abisirayeli barapfa, ngo hapfamwe ingabo 30,000, ngo n'abandi babahunze bahunga ikijyepfo. Bigaragara ko amasezerano atarasohoye. Imana yari yarayabahaye, yarabwita nzabaha, mbahaye Ayi muyigemwo, nkuko yari yarabagabije Yeriko,
nk'uko ari yarabambukije inyanja itukura, ariko yabahaye nk'isezerano, yababwiye ati mbasezeranije mujye muri ayi mufate icyo gihugu mukibemo. Rero ngo bakijyamwo baratera, Yoshua yorohereza ingabo, azohereje ziragenda ziraneshwa. Wavuga uti se zaneshejwe zite kandi Imana yari yabivuze? Uyu munsi abantu benshi bagira amatsiko y'ibyo bintu, kavuga ngo ariko Imana siyo yabivuze. Amasezerano y'Imana ntahera. Ndagira ngo ubyumve mwene data ucumuzwa n'amasezerano. Amasezerano Imana irayagusezeranya, yibona muri kumwe, yibona uri ku ruhande rwayo, yibona uyikunda uyikorera, uri mu ruhande rw'Imana, Imana isohoza amasezerano. Ariko abo tujya twumva bavuga ngo amasezerano ntiyawe sohoye, jya ureba neza ko ari Imana yagusezeranije. Nta kintu kibuza amasezerano y'Imana, amasezerano y'Imana ntahera. Aha ngaha rero ngo Yoshua yigira inama yo gutera ayi. Yari yigira inama avuga ati noneho maze gucudika n'Imana, Imana itugarutsemo, Imana irongeye natwe, kuko Imana mu bice 7 byaho, Imana ngo yari yaravuze ngo ndagiye mbavuye hagati, ndagiye ntago nzongera kubana namwe. Iva mu Bisirayeli ihavanywe nuko bakoze ku byashinganywe, bakoze ku bintu by'Imana, bahangaye Imana. Imana irigendera. Hanyuma ngo Yoshua ntiyamenya ko Imana itakiri kumwe nabo. Ariko kenshi uzasanga ikizakubwira ko Imana mutakiri kumwe, uzasanga ibyo witaga nk'amasezerano bisa nk'ibihindutse. Uzasanga ubuzima bwawe bukuremereye, uzasanga ubuzima bwawe bukugoye, kandi Imana yakubwiye genda nzagendana nawe. Imana idufashe. Amen. Yoshua yigira inama yo gutera ayi. Kubera iki? Ryari isezerano rye, Imana yari yararimusezeranije. Hanyuma ahagurukana n'abantu barimwo batumvira Imana, ahagurukana n'abantu badafite gutinya Imana, ariko bafite isezerano ry'Imana. Bibiliya ivuga ngo iki? Yoshua bakimara kugera muri ayi, ngo bamaze kuneshwa, kandi Imana ibabwiye ko bagabije ayi. Yoshua yagize ubwoba, ararira, arasenga ngo yirize umunsi, aryamye yubitse inda hasi. Hanyuma ngo Imana imubwira impamvu. Iramuga ati niki kikuriza, niki kiguteye ubwoba, niki kiguhagaritse umutima? Abisirayeli baracumuye, nicyo cyatumye mbareka. Ngo ariko bisubiraho basanga umugabo witwa Akani niwe wakoze ibyo. Ngo Imana imaze kubona bisubiyeho, ngo igaruka muri bo. Igarutse muri bo, Yoshua aravuga ngo noneho reka nongere rya sezerano ry'Imana ryinjiremo. Dusomye ku murongo waho wa mbere. Uwiteka abwira Yoshua ati ntutinye kandi ntukuke umutima. Jyana ingabo zose uhaguruke utere kuri ayi. Jyana ingabo zose uhaguruke utere kuri ayi. Umenye ko nshyize umwami waho n'abantu be n'umudugudu we n'igihugu cye mu maboko yawe. Kandi ubimenye neza ko nshyize umwami wabo n'abantu be n'umudugudu we mu maboko yawe. Imana irongera imuhaye irindi sezerano. Iramubwira iti ntutinye, haguruka ntugire ubwoba. Yongera guhagurukana na Yoshua bwa kabiri, yongera kumuha andi mahirwe. Bivuga ngo iyo umuntu yisubiyeho, iyo umuntu agarutse mu nzu y'Imana, iyo umuntu yongera agakizwa, warasubiye inyuma, waraguye, ariko ugafata umwanzuro ukavuga ngo ibyo narindi mu ndabiretse, nongeye gukurikira Imana. Imana igaruka kuri wowe. Imana irongera ikavugurura ibyo mwari mwaravuganye, isubukura amasezerano. Iravuga ngo ntutinye, hagurukana n'abantu bose, ntugendane ubwoba, nkugabije ayi n'umwami waho n'abantu be n'umudugudu we. Ibimuhaye irindi sezerano. Imana yiteguye kugusubiza mu mahirwe yawe, Imana yiteguye kugusubiza mu munezero wawe, Imana yiteguye kugusubiza mu masezerano yagusezeranije. Ndavugana nawe wasubiye inyuma, wibaza ko nta nzira bizaba, inzira z'Imana zirahari. Ntutinye, haguruka.
ujyane n'abantu bose winjire muri ayi nari narayikwemereye. Umurongo wa 2, uzagire ayi n'umwami waho nk'uko wagize Yeriko n'umwami waho. ayi uzayigire nk'uko wagize Yeriko. Kurya kuntu nakugabije Yeriko ukahagenza aba ari kuzagira ayi. Bivuga ngo Imana imushyize mu maboko isezerano ryose. Imana imuhaye ubutware n'ubushobozi. Imana igarutse kuri Yoshua. Imana iramushyigikiye, imubwiye uko azifata. Kubera iki? Kubera ko Yoshua yisubiyeho, kubera ko Abisirayeli bihannye, kubera ko Abisirayeli bagarukiye Imana, kubera ko Abisirayeli basubiye mu nzu y'Imana, kubera ko Abisirayeli bongeye bakumvira Imana. Igihe cyose tuzumvira Imana, igihe cyose tuzisubiraho, Imana izatugarurira amasezerano. Imuhirinde isezerano, namwe ngo uzayigenze kwa kundi wagenje umwami we Yeriko, uko wagenje Yeriko. Warahageze urahatwika, warahageze urahangiza, abari kuzagenza ayi mpagukize mu maboko. Kandi iminyago yaho n'inka zaho uzabyitwarire, nabyo ndabiguhayemo kadu uzabyijyanire. Kandi wibuke ko mu bice 7 yari yababuje ngo ntimuzagire icyo mukoraho, ari nacyo bazize kuko batayumvi. Ariko noneho Imana yavuga ngo n'iminyago yaho n'inka zaho uzabyitwarire Yoshua. Imana itugarutseho iranadushumbusha, Imana itugarutseho iradukubira, Imana itugarutseho itugirira neza. uzabyitwarire bibe iminyago yanyu nuko muzaca igico inyuma y'umudugudu. kandi babwira uko bazifata nibaramuka bateye ayi. Iyo wumviye Imana, iyo uturije imbere y'Imana, Imana ikugirira neza, ikuha inzira unyuramo. Bene data, ndagira ngo uyu munsi wa none, ndagira ngo uyu munsi mu by'ukuri mwongere mugaruke abari barasubiye inyuma, abumvaga nta masezerano y'Imana cyongeye gusohora, abumvaga nta nzira zayo, amasezerano y'Imana ntahera. Ibyo nyokorome yakubwiye byaraheze, ibyo inshuti yawe yagusezeranyije byaraheze, ibyo abavandimwe bakubwiye byaraheze, ariko ibyo Imana yavuze ntibihera. Imana ishimwe, ibyo Imana yavuze ntibihera. Hari n'ibyo nawe washatse biraguherana, birahera birarangira, ariko ibyo Imana ntibihera. Imana igabiza Yoshua ayi, iramubwira ngo hatere witinya. Imana ishimwe. Nagira ngo rero ufite ibyaheze, ufite amasezerano yawe yaraheze, warubaye mu buzima bwo kwiganyira, warubaye mu buzima butari ubwo kwizera, wumvaga waracogoye, wumvaga nta hantu byanyura. Ariko uyu munsi wa none ndagira ngo tugusengera Imana. Harabura wowe kugira ngo wizere Imana, harabura wowe kugira ngo wongere uhagarare mu murongo w'Imana. Ni wowe ubura gusa, naho ubundi Imana irihagije, inzira z'Imana zirahari. Rero uyu munsi ndagira ngo nkwereke Imana iguhagurutse, ndagira ngo nkwereke Imana igushoboze. Uko yagarutse kuri Yoshua n'Abisirayeli uyu munsi kugarukeho, uko yagarutse kuri Yoshua n'Abisirayeli uyu munsi yongere isubukura amasezerano wari ufitanye nayo. Yakubwiye ko izagukiza indwara, yakubwiye ko izakuzamura, yakubwiye ko izakwagura, yakubwiye ko uzaba umukozi wayo. Reba ko ugihagaze mu murongo w'Imana. Ndagira ngo tugusengere Imana muri aka kanya, ndagira tugusengere Imana rwose kugira ngo uhure n'Imana bundi bushya. Mana Data wa twese, Imana ishobora byose, dusengeye uyu muntu wari waravuye mu masezerano, dusengeye umuntu wumvaga atakiri kumwe nawe, ariko kuko yisubiyeho akagira ibyo arekura, akagira ibyo areka, akumva ashaka kugaruka mu buntu bwawe. Tumusabiye imbaraga, tumusabiye umwuka wera, tumusabiye kugira ngo akomeze abane nawe, imbaraga z'Imana zimubeho. Kandi Imana umusubize mu masezerano, musubize mu masezerano uyu munsi wa none. Hagira uwakira ukuboko kw'Imana, hagira uhura nawe, ubuntu bw'Imana buboneke ku bantu bawe. Ukiza abarwayi, uruhura abarushye, abaremerewe, indushyi, abatishoboye, abafite imitima irushye, uyiruhure Mana. Urakoze, ni mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amen. Imana ibaha umugisha. Ndaka tubahe telefone kugira ngo dushobora kubafasha mu buryo burambuye. Subu nagaruka mu masezerano, subu Imana yakongera ikangirira icyizere, subu Imana yangarukaho, turabafasha. Birashoboka, biterwa nawe,
nawe wowe wenyine ni wowe muti w'ikibazo cyawe, niwe gisubizo kiri muri wowe. Ugarukiye Imana, inzira z'Imana zirahari. Mwadushaka twabagira inama, twabafasha mu buryo bwose bw'umwuka uko Imana idushoboje. Urahamagara kuri 0785989444, 0785989444 na 0722743434 07227434 hanyuma Imana yo mu ijuru ibagirire neza, mugaruke mu masezerano y'Imana, mwongere mwubaha Imana. Amasezerano y'Imana ntahera, nje kukubwira ngo ntahera. Imana yo mu ijuru ibagirire neza. Imana ishimwe.